family dukurikire, kora share, like, link na subscribe. Bra! Kusi boss uje ko numva icyo kiri kunyeganyega. Asanzeho noneho atampambyemo yantabamo. Nta bindi ndiwe nzagutungura inkone. Nzagutungura inkone. Ase boss leo ese akawunga wowe byagenze gute? Boss ipantaro yanjye yaracitse rwose, se nawe uri kubibona ko yacitse. Nyene yindi kuho mu mufuka kujya n'ishyira mu telefone yanjye nikagitaka. Ese ko biterwa n'icyo uzi guhomesha? Ngenzi guhomesha akawunga konye. Kamite nkora gakoma noneho ete mbanzana nikore, dore ko bana kintu mba nihaye mu kagoroba je n'igihe bwakereye. Undi se wagira ngo Kigali ntiharya uwakoze sha omako kiraba kinaryoshye wowe. Abanje ikoma kiraba ari sawa kazi ko kiryoshye ntarashiramo isukari, nimara kwishyiramo biraba bimeze bite. Gakoma k'amasaka ya gitukusha wende sanzwe ndi inzobe kamwe ya masaka ya gitukusa umuntu bunazanwa ameza ati use bande nzane nagasukari nshirimo enda nagasukari nshirimo ntakenyerereho sha shira imbere y'ishati yo yayo. Sina kuja mkazi. Mizitese. Ni sawa. None se ubu koko numva afite nzara. Ariko yarabwiye nzanga ko hari igikoma agomba guteka neza. Nzanga se unzanga agiye ko. Nambwiye agateka igikoma. Ari hano hafi se. Igikoma n'ibyo kazi. Ariko se buri ubona nzanga imyitwarire ye n'imize biti. Nzanga ariko yisubiyeho. Niba yisubiyeho ntari. Ko nzanga n'ubundi gihe nzanga mbona nta kibazo. Riga nzanga aracyari umwana muto yabura n'umuntu wo gutozwa. Ahubwo se wajya kureba ko igikoma n'ubwe guhiteka ko yagihishije. Akazanira kimisha. Shari ahubwo reka njye kureba nzanga. Ndebe kubyo namubwiye gutegura bitunganije kuzanira agakoma tore. Wumva umugore muzima ni wowe wagira umugore yagira nkawe sheri. Hello. Nabonye wambuze shamba nkiryamye, bimeze bite se? Nari nkiryamye nakoze ijoro ubu basigaye barampanze gukora ijoro. Niho nyibyuka kandi akazi nta nubwo kahindutse, ndacyakora ikanombe ku kibuga cy'indege. Ko buriya rero nuko nabonye kubyumva bikugora ko sinakurenganya mu cyaro ni kuruvuye i Kigali. Buriya nta ndege igihaguruka ari ikanombe ntasinye ngewe. Ninjye usinya kugira ngo indege igwe kandi nahaguruka.
birangoye shabo niho nkibyuka dore n'igikozi cyanjye kiba cyazerereye nakibwiye ngo kinshyuhiriza amazi noge mba naniwe sinzi ahantu cyagiye kazi k'ijoro karanzengereje ngaho mpuwo mukecuru tuvugane umeze ute oya da shyimbo n'ibikuru mukecuru usugira ngo akazi k'i Kigali giye karanyoroheye nanjye bimereye nabi dore umumba naraye ku kazi mba naraye mu kibuno cy'indaya i Kanombe mu kibuga cy'indege ntabwo ari mu kibuno cy'indaya ihangane ni ku kibuga cy'indege i Kanombe rwose ubu nta handi nkorera naho ngaho mu kibuno cy'indaya ako se ku kibuga cy'indege ma ndaza kongera nkuvugishe rwose nsigaye mpumura dore n'isazi ziba zindiho ntizimvaho cyane nk'ubu mfite amasazi atagira umubare ari kuguma ngurukaho kubera ukuntu mpumura kandi nkiraho yangurukagaho kubera kunuka hari itandukaniro ry'i Kigali n'icyaro ma ni ukuvanga isazi zikugendaho iyo unuka ziba ari umukara cyane noneho izikugendaho iyo uhumura ni twa dusazi dutoya ubu nitwo tuba turimo tungurukaho dore mba ndimo ntubona hirya no hino wumve ngo amafaranga ntacyo atankoreye niba yaranzaniye isazi isa ubwo inka nizo nzabura oya sawa ndaza kongera nkuvugishe nimugoroba sawa umukecuru nawe rwose ngo nkora deswara ndege yanjye se yanahumuye mbega indege mabuja ko sibyo nakubwiye gutunganya igikoma cya shobuja ntabwo byatunganye ntabwo birarangira igikoma si igikoma nyine kigiye gutabura gerageza urebe ukuntu wakizana arashonje mabuja ubu nawe urashaka igikoma koko arashonje zana twinywera ariko ubundi ndagutuma n'ibyo guteka mu kanya kanze nyizane nyine ntariwe okay banguka dutunganye ibyo dukora mu kanya baranyica we cyabiriye mu ziko ndaho ndi kubesha abantu bo mu cyaro ngo nsigaye ntwara indege ngo nsigaye nkora ku kibuga cy'indege ngo ndara mu kibuno cy'indaya i Kanombe yewe we shakarabaye tu vumbi riratumutse ashyire boss shayi inkwe nta kundi abujanye n'igikoma cyatunganye dore ngiki basukire se cyangwa muri isukira dusukira nyine ateretse ku meza mabuja agasigaye wakajyana nanjye nk'akamwe tereka aho ngaho ujya kunywa ibyo wasigaje mu gikoni mabuja nawe twatetse ibikombe 3 nawe 2 mugiye kubyinywera ubwo nyine tereka aho ku meza sohoka agenda ujye kureba ibyo kuba basize ngana igikombe munshiriremo wacana wararezwe nzanga ko cyatinze cyaguye hera mabuja de nandi cyanzanga genda inzanga nako ndijanzanga dere ngiki gikombe nakizanye mana nje kwinywera kamusukire agasuka mukatuzuye we akira mabuja ubiki ni igikoma bumaye koko ninjye uba wahiye ngiteka ninjye bagiye kwikorera amazi epfe kureba igikoma maye kitanahaza imbeba yavutse nimugoroba zubiki ni igikuzo nakinyuza mu juru ngagishoreza ntacyo wahingiye nta nicyo wahashye none se ubu ugiye kukinywa wahinze cyangwa wahinguye ngo nuko muri ba mabuja sawa nyine ubiki ni igikoma uriya muhamba uriya mugwagasira nturiya gakeciri bimpaye tihandiye bera nawe igikoma ngaba maye ariko iki ngiki n'imbeba yarayivutse itangwa ngiya indari ngamaye igikoma ngagiye ngo ngiye ku nisubinda yanjye yamenyere kujyamo ijyage 6 n'iki gitonyanga mpaye cyokora biruta kuyanywa amasada kundi nyine reka ndubure mfungure
shakira ubwinshi mu mazi. Ese kubona isafuriya yose bagiye kuyinywera waba bicyokora mugira naho mubyibuha cya boss uruda n'umufuka mabuja n'iruboti. Ubu ngo nzabyibuhishwa n'ikineka isafuriya y'igikoma bakama igitonyanga. Nanjye reka niyahuza aya mazi da ngo biruta kuyanywa amasaha harimo isukari harimo n'ifu. Aha bibishe bite habugiye nayana bibaturika hejuru ndisunga ubu wa mugani niba ariko noneho niba ari uko bimeze wongeye kujya ngisha mbanze nkureho icyanya nteka ibiryo mbanze nkureho ibyanya noneho yibwire ngo ampaye duke nanjye mu kibahima cyanjye mfite mirasiyo yanjye naho ubundi bikomeje izina ryazaba ari ryo muntu nabandi nzanga 100%. Ubu ndabihinduye ngiye kurihindura rwose bajye banyita nzanga ngewe ndi nzagera iyonja kandi ntabyo bazi akoreka mbinywesha nese mbigenze nimba imena senda bambahine agasukari kari kumvikana moda wawe biraryana mu nda aha kantekema batampitana mwanyirurugo yahiriwe. aho mwe muri kumwe igikoma muri babiri mwenyine numuhamagara nzanga ngo ariko muhe cheers wamuhaye cheers iri kugura mu Ndaya mbaya ndababonye Ndababonye no kwitsuka. hano ku isanga